ashaka ufite ubwiza ufite ubumenyi muco nyarwanda dukeneye ufite ubwiza ufite ubumenyi muco nyarwanda nitwa Kundwa Doriane mfite imyaka 19 ndumwe mu hagarara intara y'amajyaruguru nkunda kuba kumwe n'inshuti zanjye cyane nkakunda kuba umuntu yansanga babaye nkamufasha akava imbere yanjye aruhutse cyatumye nza muri Nyampinga 2015 nuko numva hari byinshi nasangira n'urubyiruko ndetse n'abanyarwanda muri rusange tukagira tukiga ku bibazo dufite nk'abanyarwanda nk'urubyiruko tukagira ikintu kiza tugeraho kandi tukiga ibyo twakimakaza umuco wacu ndetse n'indangagaciro zacu mbaye Nyampinga w'u Rwanda 2015 icyo nakora nuko nagerageza guhura n'urubyiruko tukiga ibibazo dufite tukiga uburyo tubikemura kandi nkarushaho kubarema n'icyizere kirushije icyo bafite tukarushaho no kwimakaza umuco wacu n'indangagaciro zacu mwanya.